Ariko nawe washatse urwasigaye nyuma y'izindi zose. Reba ibi ntarimo. None se koko? Uyu ni umukobwa wanjye watunaniye, yarangije kwiga, ayavuga ngo aziye kuba ngo ahantu uta muri ghetto, ubu yibana muri ghetto. Geregwa. Eh? Geregwa Ruzi, ibi ni ibiki ukoze? Njye twahuye nzi ko ari indaya, niwe nahombanyaga maze niwe nagahaye. Amafaranga? Bwo kubakira bawe baratwerereje. Niwe nagahaga. Ihangane, utica umuntu wa mugabo. Ntihabara. Mbabara, utica umuntu. Ntabwo nari nzi ko ari Mwana. uwanyu. Nk'indaya. Utica umuntu. Papa, uvuze ngo iki? Urangije n'imyaka ufite unyurira umwana. Uzi ko ufite umukobwa mukuru? Uzi ko wari uzi. Ujya undebera ukuntu wangiza nk'amafaranga, nk'iki gikweto ubwacyo kikurusha imbaraga, uracyambara ibirenge bikitambika, dore ko n'ubundi bihora Iyo bisanzwe. uje akungurira we burandindagiraho. Inkweto we niyo umuntu w'umusaza shyiramo. Bo? Cyangwa ariko abashyitsi bato. Eh, We. Dorani. Ariko wambabariye ngo Nyine shiramo. Ese barumuna bawe bari hehe? Bamaze guhata ibirayi izubazo uri kunca umugongo nyagucika umutwe. Shiramo se rindagire ngaho, rureke rureke, ugire ngo urampine warureka. Iri ni izina ry'Imana, bari kunca umugongo. Rureke. Ikibazo vayo hano. Gira ntabwo Hanyuma imyenda nshobora yanjye suri kunama. kuyijyanayo. Mana, ndimo ndagahanagura ngo nze kuba, ariko nambara reba si ujya wambuza kwambara bino. Wambara Nese nanjye. mana, ujya umbwira ngo nikambara ubusa nese? Kandi ngo amafaranga ngo ugure imyenda, ushobora kunyambarira imyenda wo kwambara ibirerewe. Sha, Ambika. Nuko ndiswa. Ambika sose. Mama wanze kunkubita. Uzi ntariswa. Wabigenza ute? Eh? Bija wakora iki? Mugire yemwe twitegura abantu baze. Karari. Papa nawe ari kumva. Kararisa, Karari. Reka, aribyo byombo mama ari kuguhamagara. Uretse nizirikire. Ese mama, reba nk'ibintu papa barimo arakora. Tonde ariko. Genda, genda kwa Mutuyimana akuniza udutebe dutatu dutoya, mugire dusohore na ziriya. Mba manza uce kwa Karori, uce no kwa Kabudensi, umbwire na Gatara. Wowe. None se Gatara ndi umukobwa wawe? Aha bifuza yambara ibice mama. Unyure no kwa Macibiri, urebe na buce, ngenda Wambaye n'imbari. imyenda myiza ntabwo waba umukobwa. Genda genda uce no kwa Fedosiye. Ese abantu bose utumira urabaye iki? Batumanza kwazibera, umbwire sazirahiga anyura kuri ntirikwende ikisi. Abo bantu bose urabaye iki? Ndabaye ikisi, ahubwo se sha yewe, umbwire barajiginwa aberasadara Iyo ngiyo. maze bampe. Nayibona, mpereza hano. Tu ndi kugutunaraho ukundi wagarutse kakanya tuzikuye. Mbaza ni Uzicaye wicaye urumva. Mama. We. Sambaye neza. Ubundi kare kose wambaye icyo waba iki wabwaho. Yego da. Aya si barata nyoko arakosha. Pa, ukunda ibi. Irawe wambaye niyo Ariko nziza. papa, ntukoshye umwana. Papa, ubundi ni wowe wanjye. Ningorata. Papa aranshyigikira ari amafuti yawe. Ndabiguru ahubwo nta Kereka, kereka, kereka ma. Zamura, zamura. Hey! Ongera. Ariko ibyo ni ibi. Ndekera umwana. Nawe ntukajye ukabya. Ndavuze ngo iki ni kigende mu nzu, nicyo nyine uri gusohoka. Mama. Oya. Ndekera umwana. Nahosha ubundi. Ako byageze. Kizagenda. Siba n'amavuga ku nkuko si ubwo bamenya ngo ufora umwe gute. Ariko se tukivuga ibyo Eh, y'amafaranga, ko bahereje amafaranga yo kugura amayoga wa mugabo, inzoga ukaba utaziguze? Tonda ariko, reka tumanze tumenye umubare w'abaraza, tumenye ngo ni bande. Ni karibu. Eh, cyo rero no wa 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 ko ari bakeya. Wa, wa. Terebye nibyo eh. Ese kongera ukambara ubusa? Nikomere. Mwana, mwaje murahageze. Muraho. Yego yego. Nangize ngo nabashitsi. Niyo makuru. Mukomere. Uraho neza. Ese n'umwana nimwambwiye ngo arimo kwiga university. Komera kwigagira. Komera rata. Mwambwiye ngo arimo kwiga muri Ni mwanjye university. ni mwanjye. Waje ryari? Amakuru. Kumara. Komera. Komera Kirimarima. Ni karibu. Mwambwiye ngo arimo kwiga muri university. Nagusuhuje. Wasuhuje. Yego. Ahubwo se Yego. niko se de. Oya. Umubwira yambaye ndaza kujya. Manza kwa Sadara umubwire ngo ndi kwaka. Ni karibu ni karibu. Cyangwa wajya urebe. Ni karibu ni karibu. Kuvuga wabuze ahandi wihajya. Ni karibu. Ewe murazindutse. Natwe rero turacyategereje. Ariko ngo bashobora kuba barenze agacu kacu. Amavuta y'iki yo kwisiga se? Ubu birasha igihe. Ubwo rero hari inkuru tugezeho ngo barenze mu mpinga ngari ubu bamaze kwambuka urufunzo. Bageze mu ruseke. Bari barenze agacu kacoko. Hariya muri mbwe. Hari ikibazo njya nibaza. Siko igiturage n'icyaro bikikurimo. Byamuvamo bigehe. Ibyo bya cyoko na ki byo mu cyaro. Baravuga ngo iyo wibagiwe aho wavuye naho uzajya ntabwo uzajya. Nako ntabwo uzajya. Ntabwo turi kubyina. Imbyino se zimeze zite? Tereka nkurebere yewe. Turi itorero. Nyine ni itorero mwari mutumenge n'umugore wawe. Uyu mukecuru najya nkajya kuburungushura amabuno mbere kureba Sophie. Ufite amabuno manini kukurusha. Nawe ariko umuntu wapfesha abantu umuhungu wanjye arabazanye mu kazana. Bazana nkajya bangana n'iburungushu. Ariko wamugaye. Ubu koko kuba namwe. Wayabonye uzi kurongera kundebera mama ndakuritura. Urabona kiri kureba ku mabuno. Arimo arareba amabuno ya mama nuko atunze papa nawe uhari. Beshye wongere. Yesu reka nkubaze sha. Hanyuma cyo ni ikibyimba wikoreye. Amabuno ya nyoko nyasanze mu cyumba. Amabuno ya nyoko. Icara hanga icazwa hanga. Umva. Siko mbona we byaye mu. Ariko ubundi murya umwanda. Ko mukunda amabuno murya umwanda. Ushobora no kutawurya ariko ukagira n'umushinga wo kuyacuruza, wo kuwucuruza. Yego arayisajyaye. Ese muze agiye kureba. Uri mu biki? Wabona ntezanya amafaranga. Yanzobya narajije. Ntagasoro. Kwizina ry'Imana tuzabupfa n'izina ry'Imana. Ariko se kimwe ntari nakwica ntabwo uzamenya uwo ndiwe. Nirari zinkokoma niyo ninjye kuguha. Urangwa ku ry'umugabo wanjye. Telefone yawe urayimena. Yimenetse ntaho bihure n'ibondo ry'umugabo wanjye. Ese niyo baba bakanyweye se nta kibazo. Hita wicara aho ngaho. Ubu nakije iki umushitsi muhaye iki? Ushatse kuvuga ngo hano tuje mu ntuza mu hano tuje mu ki? Kadutegereza abo bantu rero. Gatonya murimo kutubwira ngo nitubyine. Turi itorero. Papa. Ye. Shana sanzu wa mugabo ari kukurebera mama nagira ngo uterureho ubutaha nakumenyera tuzamudunde. Mfashe. Faterura arimo arareba mama ariko wazanye ushaka kuzankubita. Ariko mugore ni muzima. Kandi gira amahane. Kudo kino kigabo cya kiri kureba mama ku mabuno arimo arazunguza. Yarakugira ate? Yari kureba mama ku mabuno. Ari kubeshya. Terure. Bahir. Roya. Nikibandebere mama terura pa tuzamudunde. Ndagushyigikiye. Hasi wajuye kamara hariya wa kigabo. Umva mukobwa. Yo ntabwo umuntu ndebera neza. Papa wakumvisha abashyitsi. Mwaroroye. Mwarareze ibi ni ibiki? Kizo bazo. Ndabuza ngo garuka hano. Ndorera koko ubu ngubu aramurishije. Ahubwo mumenye ingoma z'amatwi. Ni rihe buno yarebye? Ni iry'iburyo ni iry'ibumoso. Uyu mugabo aratinyitse uramukubita. Mukubise. Mukubise igiki? Gushira isoni. Papa ntabwo mukubise atarimo aripfisha. None se kuba ari kundebera mama yagiraga gucya kino kikazana ijosi kirimo. Yazunguzaga azunguza. Bari gukomanga ni mubakingurire. Kamanze ndebe intuza yanjye. Ni karibu, ni karibu. Mwana wanjye. Ni karibu. Ariko se muri kubona ko abashyitsi baje? Umukobwa wambaye nk'umukobwa wanjye. Hey, reba wakoze. Erega nawe murahoberanye nkaho Bamukaza. dore ukeneye guhoberwa naho. Ni karibu iwacu. Meze neza akora nahumura. Ni karibu. Neza kuzwe. Gira abana, gira umugabo. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Muraziranye? Mbona Uriya murebana nawe ku jisho. n'udukoryo twe. Mwana ubonye umukobwa mwiza utangiye Mumeze mute? Zuba zuba. Muraziranye? Shama, reba binambabaje kubona umuntu tungana ntabwo umugabo kanugira ngo None se wakiniwe ko ari musaza wawe? Nese kujyamo umva. Ese mwakwicaye? Sophie, Abicara n'ibicaye cyangwa se mwara. Babyeyi mwicare. Ariko uzi kugira ngo ujye kuvumba yo wengewe. Ruzi, Ariko nta ni ibiki? Byari warakoze ntacyo. Ese gerwa. Ibiki? Burya bwose Sophie, ni ibiki? Kimukuru. Ruzi ni ibiki? Sinzi. Ese murabazi Ruzi? Ese nabaziza abatuye. Ubwo batuye kure yacu iyo kure. Bakaba batunguwe bababonye se. Ni ibiki ariko Sophie? Ni gute umuntu avuga yo wengewe? Se mushaka kuvuga iki? Izina rye. Mukaza. Bite. Cyakora ntabwo nanze kwambera ba mwana. Wowe? Si ma fille. Papa wawe. Si ma fille. Biri mama wawe. Ruzi ibyo bintu wari ubizi? Ese Sophie, nibyo? Mukaduhuruza Uyu ni bingana umukobwa n'imfura yacu. bigira Iminsi nagenze iwanyu umukobwa ko nigeze mubona. Nase umwana wanjye ntabwo aba mu kazi. Yewe. Ntabwo yibera mu kazi, yarangije ishuri ahita abona akazi yagira gute? Abakobwa bafite izanzu bibanamo. Yego Ruzi. Hey. Niko. Hey. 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 Nkabibona yicarana amajisho na nyiramwiza Mwana wanjye. wanjye. Ibi bintu wabiteguye gute? Utabibwiye ariko wamugana. Kuki utabwiye ko ari Ruziga? Yegwari. Ntiyatumye ngo ni abantu bavuye Ese waje? gihe gitoya Ngo bavuye mu cyaro. Ese mama se none se papa se ko nawe babwiye ko Ese bavuye mu cyaro Ruziga? Yeregwa. Reka wigira ubwoba ibyo kwakiriza abashyitsi nushaka ubireke. Ndabona isosi yawe Nta nzara nta nyota. Niko ushaka karuvati yanjye iri hehe? Nta kibazo bya karuvati ngwino ndayiguze. Karuvati ikintu cyawe kiri kuneza. Ubundi wagira Urazi Mibi. Kigali ni ukuvuga ko utazi gukura yibutse. Ngo iki? Bite si? Baje. Kuvugisha ukuri. Nuko makuru ki? Komera komera. Sha uzugiye nagutegerereje. Nagutegerereje. Gihe kire. Yezu we. Sheri. Mbasa ariko rero ntabwo amafaranga rwose maje kuguha. None se jewe none se Nawe uranshenga. Ariko do uti None se umpaye kujya icumi unkoraho? ejo yararukoze ejo w'ubutoki reka da twahura ngawakoraho hasi havuze Sheri kandi nyumvire Sheki? shu Inde. Wa muhungu inkozi y'ibibi. Wa muhungu. Ngo iki wa mukobwa Uvuze ngo iki papa? Yeregwa ngo iki? Ntunkoreho, ntunkoreho. Bicazwa hariya. Bicazwa niko mvuze. Karame oya ni njyewe karame. Yeregwa. Sheri wawe ni umuhungu wawe cyangwa sheri Oya, wawe ni njyewe umugore wawe? aribeshya. Ni wowe? Aribeshya ni njyewe. Ubwo warabyemerewe. Ye muko. Urinde. Uyu mukobwa wanyu ni muntu ki niba ari uwanyu koko? Ruziga. Ngo iki? Muziranye he? Yewe. Mama. Ubukwe burapfuye. Ngo nibupfe. Kubera iki? Wica ubukwe bwa musaza wacu. Kubera iki mwadutumiye muje kutwerekana? Uriya mukobwa ni mwiza. Ni mwiza. Noneho dufite n'imico. Umva ubikende. Mubwire uyu mukobwa ari mu ntoki. Uyu mukobwa ni Mwitonde. Mubwire. Nkubita uwanjye si nkubita uwanjye. Mama yamubonye arikanga ntavuge. Nyiranko waro ibi biri kubera ahangaha. Waro ibi biri kubera ahangaha. Urimo urahopa ruhobagira waro ibi biri kubera ahangaha. Mwana uragiye. Napfushije mpagaritse ariko nawe washatse urwasigaye nyuma y'izindi zose. Reba ibi ntarimo. None se koko uyu ni umukobwa wanjye watunaniye arangije kwiga ayavuga ngo aziye kuba ngo ahantu uta muri ghetto. Ubu yibana muri ghetto. Geregwa. Geregwa. Ruzi. Ibi ni ibyo ukoze. Nje twahuye nzi ko ari indaya. Niwe nahombanyaga. Niwe nagahaye. Amafaranga ko kubakira baratwerereje. Niwe nagahaga. Ihangano utica umuntu wa mugabo. Ntihabara. Mbabara utica umuntu. Ntabwo nzi ko ari uwanyu. N'indaya. Utica umuntu. Papa uvuze ngo urangije n'imyaka ufite unyurira umwana. Uzi ko ufite umukobwa mukuru. Uzi ko ari sekurume y'imyaka. Yesu we papa. Reka. Babarira. Utica papa. Umva mbwire mugabo. Mumbabarire. Mugabo. Urimo uramuniga papa rekura papa rekura papa. Nsabye imbabazi. Ndavuze ngo mve imbere. Uranshebeje. Ruzi. Rekura papa rero. Urankoreye. Ruzi. Bambaretse ngo abakobwa mana yawe. Ruziga. Ndiya we. Ntabwo nshobora kuba papa. Reka papa. Mufate. Muntaba. Mufate. Mama, tabara papa. Sema muri bubiki. Ntabwo noneho ibi ni ibiki. Mama, Yesu we, mama, mama. Mama ntabwo ari guhumeka. Mutabare mama ntabwo ari guhumeka. Mama. Mama bayikise. Urazura mama. Papa urazura mama. Mama papa. Papa nabyo wowe. Papa urazura mama papa. Ati ndakuze. Papa yeko ni kureba. Reba ibintu ukoze atunyaguje nimba atanapfuye. Papa zura mama. Siba reka kuburanyira. Mama. Mana makuru. Mama nzakubera mwana mwiza. Mama ngera ubyuke. Mama sinzongera gukora ibintu bitaguhesheje agaciro. Mama sinzongera kujya kure yawe. Mama manze kukubishaka. Manze ntabwo wansiga. Papa ntabwo ntabipfubye ariho bitari. Ntabwo ntabyemera. Mama ntabwo nzongera kujya kure yawe. Mama ntabwo nzongera kuba kure yawe. Papa ibiki urabyishyura. Manze umwana mwiza. Ntabwo nzakubabarira. Njye ntabwo nzakubabarira. Kandi uzabibonesha amaso yawe. Mama arakuziza. Papa ni wowe umekuye. Mama aranziza. Mama aranziza. Wabwengeye si bya nyabyo. Mama aranzize. Mama. Ehe. Nikoma. Rema. Cungaho rero. Sha. Turama mu byutse apfa mbabariye. Uretse gukoma mbabarira natikuye mu kazana.